ndabasuje mwese abakomeje gutega amatwi cano yacu ibigezweho updates bahaye ikaze mu kiganiro cyacu aho tugiye kuganira ku bakobwa bagaragaye bagaragaza ubwambure bwabo cyangwa se hafi yo kugaragaza imyanya y'ibanga yabo umwaka ushize wa 2023 akaba urutonde ruriho abakobwa cyangwa se bamwe muri bo akaba ari n'abagore bagera ku 8 ahagana mu kwezi kwa 10 murabyuka mwese ko hari umukobwa waje kuri social media agategisa imbuga nkoranyambaga zose zibaho haba kuri Instagram haba kuri YouTube haba kuri Twitter ndetse n'ahandi bitewe n'amafoto yashyiraga kuri izo mbuga cyangwa se ya postingaga uwo mukobwa nta wundi ni umukobwa witwa Jackie uyu mukobwa amafoto ye akabagaragaza neza neza ubwambure bwe ndetse amenshi mu mafoto ya postingaga icyo gihe yose yabaga yambaye ubusa nta kenda na kamwe cyangwa se yambaye akenda gato cyane gakinga ahagana imbere ku bice by'imyanya y'ibanga ubwo yakoranaga ikiganiro na YouTube channel zitandukanye yavugaga yuko cyangwa se yiyemereraga yuko yicuruza akaba yaravugaga ko yaramaze gusambana n'abagabo barenga ijana ubundi akajya ashyira amafoto ye yambaye ubusa ku mbuga nkoranyambaga gusa nyuma yaho yaje gutangaza ko yisubiyeho avuga ko akeneye abantu ko ibyo yakoraga yabikoreshwaga n'ubukene ndetse na depression undi mukobwa twavuga ko yagaragaje imyanya y'ibanga ni umukobwa witwa Fiona uyu ni umukobwa w'imyaka 23 yagaragaye mu gitaramo cya Dani nanone cyabaye tariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 2023 kikabera muri Kigali uyu mukobwa rero yari yitabiriye kino gitaramo yakigezemo yibagirwa ko ari mu ruhame cyangwa se ari ahantu abantu bashobora gufata amafoto bakaba bayageza ahantu hose nibwo rero umunyamakuru umwe yafashe ifoto uyu mukobwa yizihiwe afata ifoto uyu mukobwa akenda ke ko haruguru kazamutse ari kugaragaza amabere ye ni ifoto yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga yaciye ibintu kuri Twitter cyane cyane abantu bari kwibaza impamvu umukobwa mwiza uyu myaka 23 kiri mutoya yakwambara ibintu byaza gutuma agaragaza ubwambure bwe gusa nyuma yaje gutangaza yuko nawe atabishakaga ko yari gufana umuhanzi akunda cyane bikagenda kuriya icyo gihe asaba abantu kudakwirakwiza aya mafoto ndetse asaba n'imbabazi avuga yuko byabaye atazabyongera undi mukobwa wagaragaje ubwambure cyane ni umukobwa tutamenye amazina ye ni umukobwa hagiye hanze ni umukobwa hagiye hanze video ye yambaye ubusa bivugwa yuko ngo ari video yafashe akayoherereza umukunzi we nawe rero akaza kumuvamo ya video yari yoherejwe n'umukobwa bakundana ubwo sinzi niba hari icyo bapfuye bikarangira video ayishyize hanze bituma iyo video isakara ahantu hose cyane cyane kuri Twitter ku buryo uyu mukobwa yabaye igitaramo igihe kigera mu cyumweru cyose undi mukobwa wavuzwe cyane umwaka ushize kubera kugaragaza amafoto ajya kugaragaza ubwambure bwe ni umukobwa witwa Bucura bwa Kamanzi uyu mukobwa ku mbuga nkoranyambaga hafi ya zose yaba ari kuri Twitter haba ari kuri Instagram usibye ko amazina ye nyakuri ari Uwineza Benita uyu mukobwa rero ahagana mu mpera za 2023 umwaka uri kugana ku musozo yagize gutya asohora cyangwa se apostinga ifoto yambaye akakabutura gatoya ndetse n'akenda gatoya cyane gafashe amabere iyo foto ayishyira kuri Twitter icyo gihe ifoto iteza urondogoro mu bantu benshi cyane abantu baravuga cyane kuri Twitter bamwe bagaragara bari kumugira inama abandi bari kumushyigikira cyane bamubwira ko nta nka yaciye nawe ubwe akavuga yuko ntacyo bitwaye kuba yapostinga ifoto nk'iyo ngiyo undi mukobwa wategishije imbuga nkoranyambaga kubera amafoto yagiye hanze bisa nkaho yambaye imyenda igaragaza ikimero cye ni umukobwa witwa DJ Sonia uyu mukobwa hari mu gitaramo gisoza ikitwa Goa Festival
cyabaye ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 8 2023 aho yari yambaye imyenda ibonerana cyangwa se isa nkaho ikoze mu bintu bimeze nk'akayunguruzo ku buryo ikibuno cye cyagaragaraga neza cyane. Umufotozi w'inyarwanda.com rero yaje gufotora amafoto uyu mu DJ afata niyo foto, iyo foto rero ijya hanze abantu icyo gihe bacika ururondogoro, bamwe bavuga yuko nawe nta gikuba yaciye, abandi bakavuga yuko nk'umwana w'umukobwa atarakwiye kujya mu gitaramo yambaye gutyo, abandi bakagera kure bakavuga yuko n'umunyamakuru wafashe ifoto nawe nta bunyamwuga yashyizemo, ariko abandi nabo bakavuga ko nk'umunyamakuru ibyo ngibyo atabishinzwe, we icyo yakoze ari ugutara inkuru, ko nta nkuru abagomba gusiga, ahubwo nyirubwite abagomba kujya ahantu nk'aho ngaho yambaye neza cyangwa se yambaye ku buryo bitaraza guteza ikibazo. Uyu mwaka kandi ushize wa 2023 undi mukobwa cyangwa se umugore wakunze kuvugisha imbuga nkoranyambaga ni umugore witwa Aliakur. Uyu nguyu akaba ari boss wa Kigali Boss Babes cyangwa se akaba anayiyobora. Uyu mukobwa mu bihe bitandukanye kuri Instagram akunze gushyiraho amafoto hari amenshi akaba abameze neza yambaye yikwije neza cyane nta kibazo, ariko rimwe na rimwe hari igihe apostinga amafoto ugasanga ikimero cye kiri hanze kiri kugaragara, abantu bakavuga bagasizora bakava mu byaba, ariko Aliakur umustari we impamvu aba yapostinze amafoto nk'aya ngayo cyangwa se nk'uko iyi ngiyi muri kuyibona abazi impamvu yabyo kuri yo rero ntacyo biba bimubwiye. Uyu nguyu nk'uko nari maze kubibabwira akaba abarizwa muri groupe yitwa Kigali Boss Babes. Iyi groupe ikaba cyangwa se iri tsinda ikaba mu minsi ishize mu mpera z'uyu mwaka washize wa 2023 rikaba ryarakoze igitaramo guhura n'abafana babo ndetse no kumurika filime mbarankuru yabo bari gukora. Undi mukobwa cyangwa se umugore watigishije imbuga nkoranyambaga cyane cyane uruga rwa Twitter n'umuhanzi Miss Chanel. Miss Chanel usanzwe yitwa Nirere Chanel arazwi cyane hano mu Rwanda bitewe n'indirimbo yakoze zakunzwe mu minsi yashize. Izo ndirimbo zikaba zirimo nk'indirimbo nka Ndarota, Ndagukunda byahebuje, Ubufindo, Ni wowe gusa yakoranye na The Ben ndetse n'izindi. Uyu mukobwa rero mu minsi ishize nawe yapostinze ifoto cyangwa se amafoto ku rubuga rwa Twitter agaragaza ikimero bituma abantu benshi bayatangaho ibitekerezo bitandukanye, nabo bamwe bakabifata nk'aho rwose igikuba cyacitse, umuntu nka Miss Chanel ataragakwiye gukora ibintu nk'ibyo ngibyo, bamwe bavuga yuko batangiye gukura, abandi bakavuga ko ntacyo bitwaye kuba yapostinga amafoto nk'ayo ngayo, dore ko ari uburenganzira bwe. Umukobwa turasorezaho mu rutonde rw'abakobwa bagaragaje ibibero byabo hafi yo kugaragaza imyanya y'ibanga yabo, twashyiramo umukobwa witwa Ndahiro Natasha. Uyu nguyu ni umukinnyi wa filime, akaba yaramenyekanye muri filime zigiye zitandukanye cyane cyane filime zica kuri YouTube. Yakinnye muri filime ye ubwe yitwa Natasha Series, akina muri yindi yitwa Love is My Sin, ubu ngubu akina muri My Heart, akaba afite n'izindi nyinshi cyane yakinnyemo. Uyu mukobwa rero yagiye nawe atigisa imbuga nkoranyambaga cyane cyane urubuga rwa Instagram akunze gukoresha, dore ko akunze gupostingaho amafoto bigaragara ko ari amafoto agaragaza ikimero cye, ku buryo bamwe badatinya kuvuga ko ari amafoto agaragaza ubwambure bwe. Ngabo abakobwa umunani nashakaga kugarukaho muri kiganiro basa nkaho bagaragaje amafoto yabo umwaka ushize, aho bano bakobwa basohoye cyangwa se hagiye hanze amafoto yabo cyangwa se amavideo agaragaza ibimero byabo, hakaba harimo n'umwe wagaragaye yambaye ubusa buriburi, mu gihe abandi bo ari amafoto yagaragazaga ikimero cyane ku buryo bamwe batatinyaga kuvuga yuko nabo bijya gusa nk'aho ari ukugaragaza ubwambure. Ndabashimiye cyane, mwakoze cyane kudutega amatwi. Ni channel ibigezweho update, twongere duhure mu biganiro byacu bitaha.